Nitegeka Serafin umuturage wo mu murenge wa Kanombe avuga ko yatse amafaranga y'inguzanyo mu kigo cy'imari kugira ngo ajye kwivuza atanga ingwate y'umutungo we wiganjemo inzu n'ibibanza yaje kujya kwivuza hanze y'igihugu yari afite icyizere yuko abakodesha umutungo bazajya bishyura banki nyuma yaje gutungurwa nuko yagarutse amaze kwivuza agasanga umutungo we waratejwe cyamunara atabizi naje kugaruka rero nsanga amazu yanjye barayatwaye namazu yavagamo 960,000 amazu nayo nayubakishije 1,083,000 ariko mu kwateza bateje 22,000,000 aho rero sinjya mbyumvamo noneho naye amafaranga basi no kuyabona sinayabonye narakurikiranaga nkumbwe se noneho niba baratije cyamunara kuki batama nayasigaye basi ngo bakurema yabo bivaho bambwira ko ari 12,000,000 nk'umuntu wubatse nanga mvuga ngo ntazabaho nabi nk'uko ndiho ntabwo nkuriye kurenganwa nk'uko narenganwa niba barafashe amazu ni nkaho bayatangiye ubuntu bavuga ngo bagurishe 22,000,000 kuri 5,000,000 bampaye serivisi z'ibyangombwa byo kubaka ubutaka gahunda zo gutoranya abahabwa inkunga zo kurengera abatishoboye itangwa ry'amasoko ya leta ndetse n'abatwara ibinyabiziga mu mihanda ziri mu zitungwa gatoki n'abaturage ko zikigaragaramo ibyuho bya ruswa ndetse bamwe bagatinya gutanga amakuru banga kwiteranya ingamba yafashe zo kugabanya ruswa ingamba zo ziracyahari kandi zitanga umusaruro ariko ntibibuza yuko hakiri hamwe na hamwe hakiri za ruswa aho nko mu muhanda aho nta wabihisha aracyari kuko ariwo mwuga nkora aracyarimo ibyo bibazo byo gutanga ruswa nabanje ku murenge birananira njya ku karere banyohereza ku mujyi wa Kigali ndandika nsaba kugira ngo nubake itaje ya nive 2 barananiza ngo ntabwo bari bemererwa ngo ntabwo nakwemererwa gutanga guhabwa ibyangombwa ngo ahubwo niba numva nihuta gushaka kubaka ngo ninsabe ningurishe ikibanza cyanjye ngende ngurira handi serivisi zitihutira abaturage kugira ngo genda ugaruke nizo zigiye gutera ibibazo mu gihugu serivisi nyina dusaba ntibaziduhe nizerekeranye kuri ngo duhe dushaka kuri ngo nyine twubake nk'amazu yacu cyangwa twubake za toilette ugasanga barimo baratunaze cyangwa bagatanga za ruswa nyine ngewe rero nta ruswa mfite ntabwo narayaguze yabuze cyantanga umuvunyi mukuru ni Rere Madeleine avuga ko nubwo hari intambwe imaze guterwa muri politiki n'amategeko bigamije kurwanya no kurandura icyaha cya ruswa ngo haracyari intege nke mu gutanga amakuru mu nzego zitandukanye cyane cyane abaturage n'inzego z'abikorera kandi hari itegeko rirengera uwatunze agatoki ruswa kuko amategeko yarahari n'inzego zirahari ariko uburyo bishyirwa mu bikorwa niho hagomba kurebwa ikindi kiho navuga gikomeye ni uburyo bw'imyumvire y'abaturage imyumvire mu by'ukuri yo kwihanganira ruswa hari aho kigaragara ko imyumvire igomba guhinduka kuko niba umuntu yarafite yagombaga guhabwa serivisi akibwiriza agatanga ruswa yenda yitanze kubera ko bayimusabye cyangwa se yitanze kubera ko atabonye serivisi nziza ariko no kumva ko wamenye amakuru yo kuri ruswa ntuyatangaze mu by'ukuri ni kwihanganira ruswa gutanga amakuru kuri ruswa abakozi ba leta nibo batanga amakuru ku kigero gishimishije cya 81% naho imiryango itari iya leta abikorera itangazamakuru n'abaturage akaba aribo batanga amakuru ku kigero cyo hasi kiri kuri 18% kuri uyu wa mbere u Rwanda rwifatanyije n'ibihugu bya Afurika kwizihiza umunsi nyafurika wahariwe kurwanya ruswa mu bihugu 180 byo ku isi u Rwanda ruri ku mwanya wa 52 rukaba ku mwanya wa 5 muri Afurika no ku mwanya wa mbere mu bihugu bigize umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba Jean Paul Turatsinze i Kigali